Haleluya. Nitwa Iyakabumbye Etienne. Hani pastori umukuru w'itorero muri paruwasi ya Gasovu mu karere ka Rutsiro mu ntara y'Uburengerazuba. Ni muri ADPR niho nkorera umurimo w'Imana. Ndashaka kubaganiriza ku ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'Abalewi igice cya 22 umurongo wa 9. Handitswe ijambo ngo nico gituma bakwiriye kwitondera umurimo nabarindishije kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha kuko bawononye ndi witeye kubeza. Jambo mfitiye umunsi wa none intego yagira avuga ngo twitondere umurimo kandi tuwurinde. Nizere ko munteze amatwi. Gusa mbere yuko nakomeza no gutanga ubusobanuro bw'iri jambo ndabanza nsenga Imana data twese oraho mu izina rya Yesu. Uri Imana itegeka bikaba kandi ivuga gakomera. Akanya rero ngiye kuvuga ijambo ryawe. Ariko ndamutse mbaye njyenyine abantega amatwi ntacyo bakumva nta n'icyabafasha. Ariko ndumbi ruhande ukamba hafi imitima y'abantu irahemburwa. Nyemerera kubw'imbazi zawe kubw'ubuntu bwawe unyegere unkoreshe neko wanje nyine Mwuka wera ambeho cyane imbaraga utanga zimbonekeho yangura ijambo yashe gusobanuka uburyo Mana bugushimishije. Urakoze kandi ko wumvise ba hafi yanjye kuba ntangiye yeza nsubije mu bwoko kwawe. Ndagushimira ko byumvise senze nize zina rya Yesu. Amen. Ndakomeje n'intego mfite ivuga ngo twitondere umurimo kandi tuwurinde. Ijambo ry'Imana turarisomye riratubwiye ngo nicyo gituma bakwiriye kwitondera umurimo nabarindishije kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha kuko bawononye ndi witeye kubeza. N'uwiteka bivuze bakundwa bene data munteze amatwi abagabo n'abagore ahungu n'abakobwa Imana agira icyizere ikaduha umurimo. Turasaba kwitondera umurimo twahamagariwe. Turasaba kandi kuwurinda ndetse tukibuka ko abazabukora nabi aho kugira ngo buhererwe ingururano uzabicisha. Birashoboka ko umuntu aba pastori umurimo akora aho kugira ngo uzamuheshe ubugingo buhoraho ukazamwicisha. Birashoboka ko umuntu yaba ari umuririmbyi uwo murimo w'uburimvyi akora aho kugira ngo uzamuheshe ingururano ukazamwicisha. Birashoboka ko umuntu yaba ari umudiyakoni umurimo wari wose ukora birashoboka ko wawukora nabi aho kugira ngo uzaguheshe ubugingo cyangwa uzaguheshe ingururano ukaba wakwicisha. Akoriyo mpamvu rero Imana yashyizeho condition iza gutanga amabwiriza abakozi bagomba kugenderaho. Iravuga iti nicyo gituma bakwiriye kwitondera umurimo nabarindishije kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha kuko bawononye. Ufite amatwi yumva yumve. Gusa ntarakomeza n'ubusobanuro ndagira ngo mbabwire ko yaduhamagaye ari imwe ariko imihamagaro ikaba itandukanye. Niyo mpamvu mushobora kubona umukozi w'Imana umwe abasura ukabona arabaganiriza akora hirya no hino akora hanaha uko abakora niko bayiyumva, ariko undi akazagahagarara hamwe akarinda arangiza. Burya bose ni abakozi b'Imana umurimo wabo ni bakora neza bazawuhemberwa. Ni ukuvuga ngo rero ntagiye ku mihamagaro y'abandi. Ku ruhande rwanje nagira ubuntu ndi muto natangiye kumva ijwi ry'Imana muri 68 nari maze imyaka 7 mvutse nabana garanya gukuru byara mama. Icyo gihe nari imfuvye ubwo nabaye imfuvye maze ukwezi kumwe mvutse. Imana yakishima ko nkura kuko yabonaga ko nzayikorera. Hamwe n'ivyo rero na muri icyo gice muri 68 nkiri muto naganirizaga abana bato nanjye ndi muto nkabwira ko Yesu agira neza nkurikije ubwenge nari mfite. Nageze muri 73 nanjye kuganiriza abakuru n'abato ijambo ry'Imana uko Imana ishoboje. Ubwo rero kuva icyo gihe kugeza umunsi wa none umurimo wanjye no kuvuga ubutumwa uretse ko mfite icyifuzo cy'iherezo ryiza. Ubwo hamwe n'ivyo iyo mpagaze imbere y'abantu baganiriza ijambo ry'Imana umwanya munini ntubu wo kubahanga amaso kandi si uko ntareba ahubwo ni imihamagaro nyine mbagwitandukanye. Iyo maze kumva ijambo ry'intego Umwuka w'Imana yashyize ku mutima ndarisoma. Nyuma yo kurisoma muri njye agasigara mu ndi murimo gusenga Imana nyigisha inama. Nese Mana abantu kugira ngo arusheho kumva neza iri jambo risobanukirwe nongereho ngo iki igende kugisha Uwiteka inama nibwo ushobora kubona mumbetse amaso ni nabwo ushobora kumva mvuze dusoma hano haranguye Bibiliya. Ivyo ntibigutangaze ku Mana byose birashoboka. Gusa ni Imana yabyishakiye nta ruhari nabigizemo ahubwo ni Imana yabyishakiye kandi kuva ari yabyishakiye icyo yari ni icyanyu. Nkunda kwisobanuranya kubera ko njya mu bivuga ubutumwa henshi hatandukanye abantu bakanyumva neza amatwi. Twarangiza amateraniro bagatangira kuganira bati uyu munsi twigishwe n'impumyi
hari naho navuze ubutumwa umuntu amanze amaso y'umugabo aranyitegereza, ndangije arampamagara tujya hanze nyuma y'urusengero, arambaza atari ko nabonye ubumbitse amaso ukavuga ibintu byinshi, ati nanjye nyabumbitse byaza. Urumva ko yibwiraga ko arasigaye yabumbika bikaza, ariko ntibyagombaga kuza kandi atarihawe. Muri make rero ndabisobanuriye kugira ngo atagira ikibazo, abonye ncisha munsi y'umurebe Imana kandi irushaho kutugira neza. Turakabuje n'intego yacu ivuga ngo twitondere umurimo kandi tuwurinde. Twitondere umurimo w'Imana twahawe kandi tuwurinde, kuko ntabwo ari umurimo w'umuntu, ni umurimo w'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Iri jambo ngo nicyo gituma akwiriye kwitondera umurimo n'abarindishije, kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha kuko bawononye, ndi Uwiteka kubeza. Ese kwitondera umurimo ni ukugenza gute? Kurinda umurimo ni ukugenza gute? Ndahera ku ijambo ryitwa kwitondera umurimo, ndaza gusozereza ku ijambo ryitwa kurinda umurimo. Ijambo kwitondera umurimo ni ugukora iki? Ijambo kwitondera umurimo ndagira ngo dusobanukirwe neza. Nkunda kubwira abantu ntiburya kumva kugira umumaro yo habaye gusobanukirwa. Iryo jambo muryiteho cyane. None kwitondera umurimo ni ugukora iki? Ni ukwitwara gute? Ijambo kwitondera umurimo ndashaka kubabwira ko aba abantu babiri, abo bantu ko ari babiri, umwe yitwa umwubakisha, undi akitwa umwubatsi. Ubwo muri abo bantu ko ari babiri hari utanga amabwiriza. Utanga amabwiriza kandi tutagiye kure, abanteze amatwi ni umwubakisha. Hanyuma umwubatsi rero iyo yitondeye amabwiriza yahawe n'umwubakisha nibwo abona igihembo kimukwiriye. Umwubatsi niba ashaka kuzabona igihembo cyangwa se ibyo yasezeranye n'umwubakisha, abagomba gukora uko yabwiwe n'umwubakisha. Umwubakisha nuvuga tuzabonyubakira gutya, wenda usabwa kubaka fondation ingana itya cyangwa igigarukiye aha, amadirishya agomba kuba ateye atya, igisenge bityo. Ubwo rero umwubatsi yashaka ngo azabone ibihembo yakoreye, abagomba kubaka akurikije amabwiriza yahawe n'umwubakisha. Iyo bitabaye gutyo, umwubakisha yamukontoreye cyangwa yamugenzuye, aramubwira ati ntabwo wakoze uko twavuganye, sindaguhemba keretse nubisubiramo ukabisenya ukabyuka kuko twavuganye. Bityo icyo gihe bituma umwubatsi aruhira ubusa. Ariko iyo umwubatsi yitondeye acyubakwa, akubaka akurikije amabwiriza yahawe n'umwubakisha, haleluya, iyo agiye guhembesha umwubakisha muhemba yishimye kuko yakoze nk'uko bavuganye. Bityo rero nako turabubatse, umwubakisha ni Imana, niduha amabwiriza tugenderaho tuyikorera, ikavuga tuzankorere gutya, uzitware gutya, uzagenza utya. Imana itufashe cyane. Ngira ngo munteze amatwi, buryo gituma bakore kwitondera umurimo n'abarindishije, kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha kuko bawononye. None sahari tuzitondera umurimo w'Imana dute? Amabwiriza duhabwa niyo duhamagaye nayahe? Ndashaka gutanga urugero kuri no w'Imana yategetse kubaka inkuge cyangwa se kubaza inkuge. Turasoma mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 6 umurongo wa 13, nuko turasoma tugeze ku murongo wa 15. Icyakora nyuma turasimbuka dusoma umurongo wa 22. Hariya rero mu Itangiriro igice cya 6 umurongo wa 13 kugeza 15. Kwa 13 handitse ijambo ngo Imana ibwira Nowa iti, iherezo ry'abafite umubiri wose rije mu maso yanjye, kuko isi yuzuye urugomo ku bwabo, dore nzabarimburana n'isi. Umurongo wa 14, nuko rero wibarize inkuge mu giti cyitwa goferi, ugabanyemo ibyumba, uriho mu bushishi imbere n'inyuma. 15, uyibaza utya uburebure bw'umurambararo bw'iyo nkuge we mikono 300, ubugari bwayo we mikono 50, uburebure bw'igihagararo bw'iyo nkuge we mikono 30. Iyo ni ijambo ngira ngo dutekerezeho. Icyitonderwa, Imana ntiyabwiye Nowa ngo abazi inkuge uko yishakiye, yamuhaye amabwiriza agenderaho nyine nk'umwubakisha. Iyo nubwo navuze turasoma umurongo wa 22 nibyo turawusoma, ariko umurongo wa 17 uravuga ngo nanjye dore nzazana umwuzure w'amazi mu isi, urimbure ibifite umubiri byose biri mu mwuka w'ubugingo, ubitsembe hasi y'ijuru, ibiri mu isi byose bipfe. Nuko Imana imaze kubwira no iryo jambo ngo nanjye dore nzazana umwuzure w'amazi mu isi, urimbure ibifite umubiri byose biri mu mwuka w'ubugingo, ubitsembe hasi y'ijuru, ibiri mu isi byose bipfe. Umurongo wa 22 hakatubwira ngo Nowa agenza atyo iby'Imana mutegetse byose aba ari byo akora. Bisobanura ngo Nowa yitondeye umurimo, Nowa yakoze uko yabwiwe. Haleluya.
ngo nowagenza atyo iby'Imana yamutegetse byose aba ari byo akora. Iyo dusomye rero dusubiye inyuma ku murongo wa 14 ngo nuko rero wibarize inkuge mu giti cyitwa goferi ugabanyemo ibyumba uyihome ubushisha imbere n'inyuma. Nuko iri jambo ntabwo Imana yavuga ngo baze inkuge mu giti wishakiye mu nturuse mu musave mu mukono mu mwungo n'ahandi, yaramubwiye ngo baze inkuge mu giti cyitwa goferi. Ndagira ngo murikire neza cyane, ntabwo rero yamubwiye ngo uze gushaka igiti wishakiye aba ari cyo ubazamo, yamutegetse n'igiti agomba kubazamo iyo nkuge. Imaze kumubwira icyo iramubwira ngo kandi iyo nkuge nunayibaza uyihome ubushishe imbere n'inyuma. Iryo jambo ngo uyihome ubushishe imbere n'inyuma bishaka kuvuga iki rero? Mu mvugo y'umwuka inkuge ni agakiza. Muri 38 mu gakiza yarembye ati natwe dufite iyo nkuge, ni agakiza twahawe na Yesu. Mbega byumvikana ngo iyo nkuge nyine ariko gakiza. Iyo nkuge bigaragara ngo ntabwo uzapfa kuyubaka uko ubonye hasi wibaza uko ubonye, ngo uyihome ubushishe imbere n'inyuma. Bisobanuye ngo ikirere aho hantu birasaba ko imbere ariho hano mu mutima wanjye, mu mutima wawe birasaba ko imbere harindwa, nk'uko ijambo ry'Imana tubwira ngo urinde umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa. Ariko nanone n'inyuma naho hakarindwa, hakagira ibigaragaza ko agakiza ufite ari agakiza. N'inyuma ku buryo ishusho yerekana ko wakira agakiza, ko atari amagambo kandi ufite amatwi ngo yumve. Hari abo usanga bavuga ngo hakizwe umutima, ngo washaka yakwigira uko yishakiye, yakwambara uko ashaka, nuko ngo umutima ngo ni agakiza kaba mu mutima. Ariko iri jambo ntabwo ritubwiye ngo uyihome ubushishe imbere gusa, uyihome ubushishe imbere n'inyuma. Mbega byumvikana ngo imbere nibyo koko bari kubanza, ariko n'inyuma naho hagiye bigaragaza ko ari agakiza ufite, hagiye bigaragaza ko umwuka ufite ari umwuka wera. Agakiza wakira ari agakiza, ufite amatwi ngo yumve, n'imyambarire yawe n'indebo yawe n'imvugo yawe n'intambuko yawe byerekane ko agakiza ufite ari agakiza, byerekane ko Yesu wakira ari Yesu koko nk'umwami n'umukiza wawe. Imana idufashe cyane. Ndashaka rero kuvuga kuri iri jambo ngo wibarize inkuge mu giti cyitwa goferi ugabanyemo ibyumba uyihome ubushishe imbere n'inyuma. Ahantu ngo wibarize inkuge mu giti cyitwa goferi, Imana agomba kumubwira iti wenda igiti urabona ushaka bari kibazamo, ariko irabisanga abaje mu giti yishakiye isanga iyo nkuge yabaza itarama. Uwiteka arareba kuko ni Imana iturebera ikamenya n'ibidukwiriye. Dore ko Isaya igice cya 48 umurongo wa 17 na 18 handitswe iri jambo ngo Uwiteka umucunguzi wawe wera w'Isirayeli avuga ati ni njyewe Uwiteka Imana yawe ikwigisha ibikugirira umumaro, ikakujya imbere mu nzira ukwiriye kunyuramo. Ati yaba warumviye amategeko yanjye uba waragize amahoro ameze nk'uruzi, gukiranuka kwawe kwarabaye nk'umuraba w'inyanja. Mbega mu yindi mvugo mwubakisha ati yaba warubatse uko twavuganye, yaba warakoze uko nakubwiye, bagomba kugira umugisha, ibyo ukeneye byose nari kubiguha. Haleluya. Ati yaba warumviye amategeko yanjye uba waragize amahoro ameze nk'uruzi, ufite amatwi umva yumve, mbese unteze amatwi. Nuko rero Imana yarabisanga ikizagira umumaro Nowa ari ukubaza inkuge mu giti Imana imutegetse, isanga nabaza inkuge mu giti yishakiye, isanga iyo nkuge azabaza itazamara kabiri. Icyitonderwa, Imana yarabisanga imvura nubwo izagwa nk'uko Imana yabivuze, nanjye nzagusha imvura. Bigaragara ngo nzazana umwuzure w'amazi mu isi, niko twasomye ku murongo wa 17 mu Itangiriro igice cya 6. Nanjye dore nzazana umwuzure w'amazi mu isi, urimbure ibifite umubiri byose biri mu mwuka w'ubugingo, ubitsembe hasi y'ijuru, ibiri mu isi byose bipfe. Nubwo Imana ngo izazana umwuzure, ntabwo umwuzure waje mu gitondo, ntabwo waje nyuma y'umwaka umwe, ahubwo iyo ukurikiranye ibyanditswe byera usanga umwuzure cyangwa se imvura yari yateye umwuzure yaraguye hashize imyaka 120. Imana yarabisanga iyi myaka 120 idashobora kurangira inkuge Nowa yabaje mu giti yishakiye, inkuge kiri inkuge. Irabisanga ahubwo igitagomba kubazamo, inkuge ikazahangana n'iriya myaka, imvura ikazagwa, inkuge ari inkuge nta kibazo ifite. Isanga ari igiti cyitwa goferi, ufite amatwi yumva yumve. Ntabwo nzi uko Imana ikubona, ariko wowe unteze amatwi ndifuza ko wankurikira ukaruta mbese nge nabaje mu kihe giti. Niringire kuri kunyumva neza. Njyewe igiti nabajijemo ni ikihe?
Imana ibasanga gofero ni igiti kizarama kikazahangana n'ibihe byose bizarangira imvura itaragwa. Imana itugendere cyane. Ubwo bigaragara ngo natwe turabwirwa ngo hazabaho umunsi w'imperuka n'ibyo, ndetse tukabwirwa ngo ujye ukiranuka uzageze ku gupfa, ariko nta umenye ngo azapfa ryari, nta umenye ngo asigaye imyaka ingahe. Ubwo hari igiti ugomba kubazamo kugira ngo uzakiranuka uzageze ku gupfa, uzabone guhabwa ikamba ry'ubugingo. Igiti ugomba kubazamo rero ntabwo ari idini, ntabwo ari kuvuga ngo ni umugaturika, umubatisita, umupanekote, umudivantisi w'umunsi wa karindwi. Idini ntabwo icyo giti ugomba kubazamo. Hari igiti ugomba kubazamo, bityo bikaba byatuma ubasha kuba umukristo uzi gutandukanya icyiza n'ikibi. Yesu adufashe cyane. Ni icyo giti uzabazamo. Gusa mbere yuko naza kubabwira iki giti tuzabazamo, ndabanza nongeye nsubire kuri iri jambo ryo ku murongo wa 22 ngo Nowa agenza atyo iby'Imana yamutegetse byose aba ari byo akora. Imana imaze kubona ko Nowa yakoze uko yamutegetse, ko yumviye amategeko yayo, ko yagiye uko yamutegetse. Haleluya. Mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 7 umurongo wa 1 haratubwira ngo Uwiteka abwira Nowa ati, injirana mu nkuge nabo mu nzu yawe mwese, kuko ari we nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe. Bega bigaragara ngo Nowa amaze gukiranuka, amaze gukora uko Imana yamutegetse, Nowa yaramugororeye. Njya nkunda kuba ntiburya nubwo Imana idusaba kuyikiranukira, ahanini inyungu ni izacu, kubera ko burya iriya nkuge Nowa yabajije ntabwo yakijije Imana, ahubwo yakijije Nowa. Bigaragara ngo inyungu zari za Nowa. Rero natwe gukiranuka rero ntabwo inyungu ari iz'Imana cyane, inyungu ni izacu cyane. Iyo dukiranutse biduhesha amahoro, iyo dukiranutse biduhesha kugubwa neza, iyo dukiranutse tugakora uko Imana dutegetse biduhesha n'iherezo ryiza. Bityo bigaragara ngo inyungu ni izacu ahanini. Kandi ufite amatwi yumve ngo Uwiteka abwira Nowa ati, injirana mu nkuge nabo mu nzu yawe mwese, kuko ari we nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe. Yesu nadufashe cyane. Sinzi muri iki gihe n'ubundi iki gihe cyacu sinamenya niba Imana ibona bangahe bakiranuka. Herutse kujya mwiyerekwa muri 2016 hari kurebye z'ukwa gatatu 2016, ariko wa gatatu ijwi ry'Imana ngo ritumva rero umbwira abantu ngo bagomba gukora iby'Imana ishaka mu gihe cyabo. Bigaragara nanjye nari ndimo ngo tugomba gukora iby'Imana ishaka mu gihe cyacu. Igihe cyacu ni iki ngiki rero zazanezeza. Nanjye Imana imbwiye ngo niwe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe. Nawe kandi byakunezeza Imana ikubwiye icyo ko yabonye ukiranuka mu maso yayo muri iki gihe nyine. Uwiteka dufashe cyane. Ndagira dusome ijambo ry'Imana hariya mu gitabo cyo gutegeka kwa 2 igice cya 12 umurongo wa 32. Icyakora muri Bibiliya za kino gihe ni igice cya 13 umurongo wa 1. Gutegeka kwa 2 igice cya 12 umurongo wa 32, igice cya 13 umurongo wa 1 muri Bibiliya za vuba. Handitswe iri jambo ngo, icyo mbategeka cyose mujye mukitondera, mucyumvira, ntimukacyongereho, ntimukakigabanyeho. Icyo mbategeka cyose, bigaragara icyo Imana itegeka cyose ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana uko narisomye aba ariko ndivuga, ne kuvuga ngo ndongera cyangwa ndagabanya. Icyo mbategeka cyose mujye mukitondera, mucyumvira, ntimukacyongereho kandi ntimukakigabanyeho. Niba nasomye haleluya, ni haleluya rero ntabwo ari haleluya, ntabwo ari haleluya, oya ni haleluya. Bisobanuye ngo Uwiteka ahimbazwe. Bigaragara ngo ibindi wongeraho urashaka kunyuranya n'ijambo ry'Imana. Icyo mbategeka cyose mujye mukitondera, mucyumvira, ntimukacyongereho, ntimukakigabanyeho. Niba ari amena na amena, ntabwo ari mina, oya ni amena. Bisobanuye ngo bibe bityo. Ni ijambo ry'Imana. Ndagira ngo ukurikirane wumve icyo uri gushakaho. Icyo mbategeka cyose n'Uwiteka bivuze ati, icyo mbategeka cyose mujye mukitondera, mucyumvira, ntimukacyongereho, ntimukakigabanyeho. Imana idufashe cyane. Ndayo nkurikire mwene data neza amatwi, mushiki wanjye wa mubyeyi ufite umurimo, wa mukobwa Imana yagira ikize kamuguha umurimo. Imana irashaka ko iki gutegetse cyose ukitondera, ukacyumvira, ntibyo cyo wongeraho kandi ntibyo cyo ugabanyaho. Nuko niba dusoma ngo umwana azasama inda, azabyara umwana w'umuhungu azitwa Kristo. Ubwo azitwa Kristo, ntabwo azitwa Kuruso, ntabwo ari Kuruto, ni Kristo. Bigaragara ngo ibindi byose wongeraho umenye ngo ni ikibazo kandi uranyuranye n'ijambo ry'Imana. Twasomye ijambo ngo nicyo gituma akwiriye kwitondera umurimo nabarindishije,
kugira ngo utabazanira icyaha ukabicisha kuko bawononye. Iyo umuntu rero yononye umurimo w'Imana, ni ukuvuga ngo icyo gihe umurimo kugira ngo umuheshe igihembo uramwicisha. Iyo umuntu yononye korari, aho kugira ngo korari azayiboneremo ingororano, korari ishobora kumwicisha. Ubudiyakoni wabwononye, waba ukibonye ibyasezeranijwe, ahubwo ubwo budiyakoni bwakwicisha. Ubupasitori wabwononye, ntutegereze ibyasezeranijwe, ntutegereze ingororano, ubupasitori buzakwicisha. Niba uri kunyumva neza kurikira. Hanyuma rero Imana irareba isanga Nowa agomba kubaza inkuge mu giti yamutegetse, kugira ngo iyo nkuge izarame, bizatuma imvura igwa nta kibazo iragira. Bigaragara natwe Imana iratwereka inzira twacamo, kugira ngo agakiza kacu ke kuba k'ukwezi, ak'umwaka umwe, ak'imyaka 5, agakiza k'igihe cyose cy'ukubaho kwacu niko gakiza. Nk'uko dusoma mu Byahishuwe igice cya 2 umurongo wa 10, aho dusanga handitse ijambo ngo ntutinye ibyo ugiye kuzababazwa, udore Satani agiye gushyira muri mu nzu y'imbohe kugira ngo mugeragezwe, kandi muzamara iminsi 10 mubabazwa. Ijambo ngendeye rikurikiyeho ngo ariko ujye ukiranuka uzageze kugupfa, nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo. Ujye ukiranuka uzageze kugupfa, ntabwo ari gukiranuka ukwezi kumwe, so gukiranuka umwaka umwe, imyaka 5, ni ugukiranuka ukageza kugupfa. Bigaragara niba ari ugutanga icyacumi, ni ukugitanga kugeza kugupfa. Niba ari ukwakira abashyitsi, ni ukwakira iminsi yose mu gihe ugihumeka. Niba kandi ari ugukunda wa mugenzi nk'uko wikunda, ni ukumukunda igihe cyose. Niba ari ugukunda umugore wawe, kugandukira umugabo wawe, mbega bigaragara ngo ni ugukiranuka ukageza kugupfa, nibwo ushobora kubona ikamba ry'ubugingo. Imana idufashe cyane. Hari igihe usanga abantu barabaje mu giti kidakomeye, ntibabaza mu giti Imana yababwiye, bibariza mu giti nabangwe nk'umuko, ese nk'umusave, umungo. Ibyo ni ibiti bitarama. Ugasanga wenda umuntu arahinda ukwezi, arahinda umwaka, nyuma y'umwaka ushaka bamuhinda ugiye ukahabura. Abantu bati ese byagenze gute ko twabonaga kanaka nta cyamuhangara? Bisobanuye ngo inkuge yarashaje, kuko yari ibajije mu giti kidakomeye, mu giti kitavuzwe n'Imana. Umuntu agahinda ukwezi muri korari bati kanaka ni umukozi w'Imana, araririmba bigacamo. Nyuma y'umwaka bati buno rikadata ni umugore wa kabiri, buno yarishingiye, buno yarasambanye, buno mbese yarapfapfanye yasuye ku nzoga. Byumvikana ngo igiti cyarashaje nyine. Nuko ariko birasaba ko umenye uti nzabaza inkuge mu kihe giti ku buryo nzakiranuka nkageza kugupfa, nkagira ubuhamya nk'ubwa Yobu wavuze mu gitabo cya Yobu igice cya 27 umurongo wa 5 n'uwa 6, akavuga ati ntibikabeho ko nabemera ngo muvuze ibitunganye, ati kugeza ubwo nzapfa sinzi kure ku inyangamugayo, ati gukiranuka kwagenda gukomeje ntabwo nzakurekura. Haleluya. Kugeza ubwo nzapfa sinzi kure ku inyangamugayo, gukiranuka kwagenda gukomeje ntabwo nzakurekura. Dore ni iki Imana ishaka. None saha ko bimeze bityo, icyo giti tuzabazamo, noneho bigatuma tuba abantu bazi gutandukanya cyiza n'ikibi. Iminsi dufite yose tukazayimara, agakiza katurimo ari agakiza, nta cyaduhungabanije, tukiri babandi. Ni ikihe giti tuzabazamo? Hari ijambo ngo dusome urwandiko rwa 2 rwanditswe na Petero, igice ni icya 1 umurongo ni wa 5 kugeza ku murongo wa 8, aho hari amagambo ngira ngo usome. Handitswe iri jambo ngo ibyaba ari byo bituma mugira umwete wose kwizera, mukongera ingeso nziza, ingeso nziza muzongera kumenya, kumenya mukongera kwirinda, kwirinda mukongera kwihangana, kwihangana mukongera kubaha Imana, kubaha Imana mukongera gukunda bene data, gukunda bene data mukongereho urukundo. Ngo kuko ibyo nibiba muri mwe, ibyo ibyo bigereranywa na cya giti cya gofero, kuko ibyo nibiba muri mwe bizatuma mutabanya gute cyangwa ingumba kubyo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Hari bisabwa kuba muri twebwe ngo tubashe kuba abakristo bakomeye, kubyo nta cyaduhungabanya. Ngo ibyo ari byo bituma mugira umwete wose. Mbere y'uko iryo jambo narisobanura cyane, wanze usoma Efeso igice cya 6 umurongo wa 13, aho Paulo yandikiye Abefeso ngo nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Iryo ni ijambo nari ugomba kwitaho cyane. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi. Bigaragara ngo iyo umuntu yabaje inkuge mu giti kidafashije, kidakomeye, hakoma gake, umuhamagaro ugakama,
wari pasiteri akagwa, wari umukozi w'umuhamagaro ukazima, wari umuririmbyi akabishingukamo, mbese bigaragara ngo wari umuhanuzi ugahinduka zero. Mbega bigaragara ngo iyo umuntu atarebye neza ngo abasha kumenya neza icyo Imana imushakaho, ni ukuvuga ngo ntabwo amara kabiri mu by'umwuka, ntabwo amara kabiri mu murimo. Imana idufashe cyane rero. Pawulo arareba ati rero Abefeso nubwo bakijijwe, nubwo ari abanyetorero, nubwo basenga, ariko hari icyo bagomba kwitwaza. Ati nuko rero mutware intwaro zose z'Imana. Ntimuhagarare ku gusenga gusa, ese ku kuririmba gusa, mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi. Petero nawe rero umwuka w'Imana murimo agaragaza ibyo abantu bazitwaza kugira ngo babashe gukomera ku munsi mubi. Niko kuvuga ijambo ati ibyaba ari byo bituma mugira umwete wose. Ati kwizera, umva ibyo tugomba kwitwaza. Bari nkaho Petero nawe yasobanura intwaro tuzitwaza. Ati byaba byo bituma mugira umwete wose. Ati kwizera mukongera ingeso nziza. Iyi ngeso nziza muzongera kumenya. Kumenya mukongera kwirinda. Kwirinda mukongera kwihangana. Kwihangana mukongera kubaha Imana. Kubaha Imana mukongera gukunda bene data. Gukunda bene data mukongera urukundo. Ku murongo wa 8 akomeza ati kuko ibyo nibiba muri mwe, ibyo nibimbamo nawe bikakubamo. Ntabwo ari uguhanura, ntabwo ari kujya mu butayu, si ukurara mu mazi. Hari bigomba kukubamo bigatuma no gusenga kwawe kugira agaciro. Hari bigomba kumbamo bigatuma umurimo ukora ejo nkazahererwa ingororano. Ngo kuko ibyo nibiba muri mwe bikabagwiriramo, bizatuma mutabanya bute cyangwa ingumba kubyo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo. Uneza amatwi, sinzi niba unyumvise neza, ngo ibyo ari byo bituma mugira umwete wose. Iri jambo mbega dusoma mu Gifaransa ni ijambo rivuga ngo en langue française, nous lisons à cause de cela même faites tous vos efforts pour rejoindre à votre foi la vérité, à la vérité la connaissance, à la connaissance la tempérance, à la tempérance la patience, à la patience la piété, à la piété l'amour fraternel, à l'amour fraternel la charité. Car si ces choses sont en vous et qui sont avec abondance, elles ne vous laisseront point oisifs ni stériles pour la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ. Il jambe à cause de cela, même faites tous vos efforts. C'est-à-dire que après la foi, il faut la vérité. Après la vérité, la connaissance. Après la connaissance, ajouter la tempérance. Après la tempérance, la patience. Après la patience, la piété, même l'amour fraternel, la charité. Si ces choses sont à nous et qui sont avec abondance, elles ne nous resteront point oisifs ni stériles pour la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ. J'espère que vous m'entendez. Il faut posséder toutes ces choses pour que nous puissions vaincre au temps de la tentation. Imana ishimwe cyane ko dushoboza kubahiriza ibi bizatuma duhagarara neza mu gihe cy'ibigeragezo, bizatuma dukomera mu gihe kibi. Nkuko twamaze kubwira ngo nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi. Ubwo rero ngo kwizera kugomba kuba fondation y'ibintu byose. Kwizera kugomba kuba fondation. Kubera iki kwizera ari ngombwa? Pawulo yandikiye Abefeso igice cya 6 umurongo wa 16 arabwira ati kigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo, kuko ariko muzashobora kuzimisha ya myambi wa mubi yakumuriro. Ikigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera nk'ingabo. Bigaragara ngo niba wizeye ko hari